kuko hari urubyiruko niba nk'ubu umaze iminsi mukurikira amakuru uruyoba rukajya mu mitwe ishaka guhungabanya umutekano w'igihugu naboneraho umwanya wo kwambura urwo rubyiruko aho rumwe rwose rubireke rutahe kuko ntabwo bizashoboka. Yego kubakurikirana Freemax TV mwongeye mwiriwe amakuru yanyu ndakeka ko mumeze neza cyane kandi mukamurimo gukurikirana TV ni ya indi ni Freemax TV presenter ni wawundi my name is Bakti ibikorwa ni bya bindi uyu mwaka dufite akazi kenshi kandi nakazi gakomeye cyane kandi tugomba no kugakora mu igomba kubyibuka uko ariko kose uyu munsi tukaba turi hano ku Ntare Arena kugira ngo abantu benshi bakunze kwita kuri FPL tukaba igahunda yatuzanye hano kuri uyu munsi wanona hani gahunda ya Rwanda Youth Volunteers in Community Policing Congress ku nshuro yayo ya kane. Igahunda ni gahunda y'urubyiruko rusaga 1500 rw'abakorana ubushake bari gukorana na polisi y'u Rwanda mu gukumira ibyaha bitandukanye ngira ngo mu Rwanda murabizi gushyira mu bikorwa gahunda za leta isuku kubungabunga ibidukikije gukumira ibyaha gufatanya byo gufata abantu ku ngufu cyangwa ibiki bintu byinshi bitandukanye so aba bajeni barimo hano benshi cyane mu byukuri turaza gukurikira na gahunda nyinshi zitandukanye hagati yangaho turaza kumva Murenzi Abdallah coordinator wa Youth Volunteers turaza kumva IGP wa polisi nabandi bayobozi batandukanye baraza kutugezaho ibiganiro bitandukanye kubakurikirana Afrimax TV reka twinjire kuri hall ya hano kuri Intare gahunda ziri bukomeze hano ngira ngo turacyari kumwe namwe mukurikirana Afrimax TV turaza kubikurikirana kuko ni gahunda zitureba twese ibyaha tugomba kubihagarika maze tukaba mu Rwanda rwiza Rwanda rw'amahoro Rwanda rufite umutekano Rwanda rusa neza so abajeni basaga 1500 mu Rwanda hose barimo hano muri inyubako ya Intare Conference Arena reka twinjiremo hano izindi gahunda ndazikumenyesha mukanya urimo gukurikirana Afrimax TV online stay there and remember to subscribe. Polisi y'u Rwanda yatangaje ko ifite intego y'uko mu mpera z'umwaka wa 2020 umubare w'urubyiruko mu gukumira no kurwanya ibyaha Rwanda Youth Volunteers in Community Policing rukorana nayo uzaba wariyongereye ukagera nibura kuri miliyoni imwe. Umuyobozi wa polisi y'u Rwanda Inspector General of Police Dan Munyuza yabivuze kuri uyu wa kane tariki ya 26 Mutarama 2020 mu muhango wo gutangiza ihuriro ry'urubyiruko rw'abakorerabushake mu gukumira no kurwanya ibyaha ryitabiriwe n'abagera ku 1500 baturutse mu ntara zose z'igihugu.
urubyiruko ruhagarariwe mu buce byose by'igihugu rwagiranye amasezerano y'imikoranire na Polisi y'u Rwanda muri 2015. Ibyaha by'ikoranabuhanga ndetse n'impanuka zaba zibera ku muhanda ari ndetse n'izibera no ku mazi ko zose zifite uruhare rwo gufatanya gukumira. Nanone ni ngombwa kugira ngo tumenye cyane cyane igitera ubukana ibi byaha duhura na byo ari ukuba dufite imipaka minini tutashobora gushyiraho abapolisi bose n'inzego zindi z'umutekano byumvikane yuko umubare dufite nk'uko na fanta y'igiti yatubwira ko ugomba kongerwa ari abadufasha kugira ngo aho hose kuri boda tugire abantu benshi kandi bafite iyo myumvire ishobora kumira icyaha. Hari ubukene nabwo tugomba gufatanya kurwana kuko buba intandaro y'ibyaha byinshi bikorwa. Hari ibibazo bijyanye n'amasambu n'amakimbirane aba mu ngo, ibyo byose tubiziranyeho duhura na byo. Hari nanone agakungu, ibyo twakwita agakungu mu cyongereza bita peer pressure, ni urubyiruko mu kwigana imico yindi nayo itari myiza ishobora kuvamo ibyaha. Hari gutakaza akazi, kubura akazi, hari ibiyobyabwenge tuba twavuze, hari n'umuco wo kudakora cyangwa gushaka ubuzima bukubegana aribyo bita soft life. Ibyo byose ni intandaro y'ibyo gukora ibyaha. Nanone tukagira icyo nakwita contemporary security threats, ibibazo by'umutekano mu buryo yenda burenze ubw'ibyaha bukomeye. Aha twavuga nka ibikorwa by'umwanzi enemy network, muribuka uruhare rwagize n'abashinja igihe umwanzi yateraga ari za Nyabimata, ari za Kinigi kandi akaza kwica abaturage bacu kubera ibitekerezo bibi ngengabitekerezo, ariko mwagize uruhare kumukumira turanabibashinja. Urwo ruhare rero hari none muri izo stress ibibazo bijyanye n'iterambere ry'ikoranabuhanga cyangwa ibyo bita electronic crime, ntabwo ibi ngibi bigira uruhare mu iterambere, ariko nanone n'abanyabyaha n'umwanzi arabikoresha. Kimwe na gukora negative media, itangazamakuru naryo umwanzi arabikoresha. Byumvikana yuko natwe tugomba kubikoresha neza kugira ngo turwanye ibitekerezo bibi bishobora kumunga no gutera umutekano muke abaturage bacu no gutera umutekano muke. Hari negative political ideology n'ingengabitekerezo, yaba ari ya jenoside, yaba ari indi iyo ari yo yose igamije kurwanya ibikorwa dufatanya gutera imbere, igomba nayo kurwanya nayo, ariko ibintu byo dufata nka ibikorwa bihungabanya umutekano ku rwego rwo hejuru. Hari ubuheza nguni mu rubyiruko ndetse ushobora kuvamo ibyaha radicalization, yenda icyo cya violent extremism ntabwo tugifite cyane, ariko dushobora gusa nta biriya bikorwa byaberaga nanone Kinigi byagaragarwa n'urubyiruko ruri radicalize kugira ngo murubuka neza nabo mwarakurikiye. Habaga harimo n'aho leta yatangiye bakiga bagasuzugwamata, ariko kubera ari urubyiruko, ariko kubera iyo radicalization bagatwarwa n'ibyo bitekerezo bibi kisanga baza mu bikorwa bibi byo kwicara. Hari iki nakwita new generation. New generation ni ukuvuga ni kwigana iby'ahandi ariko bidufitiye umusaruro. New generation irahari ifite ukuntu ishaka kwambara, kuvuga, kwigana bidafitanye injyana n'umuco wacu.
ibyo nabyo tugomba kubimenya byose ntitubimire mu ndi tukamenya yuko hari ibishobora kuduteza umutekano muke rero mu ngamba icya mbere mu bufatanye umutekano ushobora kurangiza n'urwego rumwe kugira ngo tuwubone uhagije ni ngombwa ko dufatanya ikindi ni ukugira ibintu by'itangazamakuru natwe tukabikoresha neza ari mu rubyiruko ari muri sosiyete yacu kugira ngo tugire itangazamakuru ryubaka ridasenya hari political and civic education campaigns mu bukangurambaga ku burere mboneragihugu urumva ni ukugira indangagaciro kugira umuco wo gukora ibi byose gukunda igihugu ibi byose tugomba kubigendanamo kugira ngo dukomeze tugire turwanye ibyaha kandi tugire n'umutekano bijyanye nyine na kwitabira human security muri crime prevention ndetse na kwishaka n'ibisubizo home grown solutions tuzi ingero nka mituweli de sante tujya tugira uruhare rwo gufatanya no mu gihe cya polisi wiki gutanga amaraso ubudehe vup umurenge sako ejo heza zose ni home grown solutions igihugu cyacu gifite ndetse utanasanga n'ahandi ni umwihariko wacu twese tugomba kwishyigikira cyane cyane nk'urubyiruko hari nyine ubufatanye hagati ya polisi n'abaturage na yusi volontiyazi byaba ari ugukora patrols byaba ari ukurinda ahantu hose umugizi wa nabi yamenera ndetse no gufatanya mu bikorwa n'abaturage ibikorwa by'igihugu aha twavuga umuganda amarondo inteko z'abaturage izo zose ni awareness campaigns tugomba kujyamo dufatanyije n'abaturage dufatanyije n'inzego z'ibanze n'inzego zitegamiye kuri leta ndetse n'abihayimana tutabasize nanone tugomba kugira uruhare mu guhana amakuru tugashobora gukumira ibyaha kubera amakuru nyayo dufite aribyo nakwita community and intelligence led policy hari nanone buri muntu kuba ijisho rya mugenzi we neighborhood watch kugerageza gukora analysis y'ibyaha tugira byose bikadufasha mu gukumira ibyaha next slide nanone hari gukomeza gukorana n'inzego z'umutekano natwe kuko umutekano atari urwego rumwe gufasha muri bya bikorwa bya human security twese turabizi bitandukanye imibereho myiza gutura neza kubona ibyo kurya kubona aho gutura ibyo byose ni ibikorwa twese tugomba kugendanamo nanone no gutanga amakuru gutanga ripoti urabona kugira ngo harebwe ibyo babona ko dufite intego kugira ngo tugire nibura 1 million cyangwa aba yusi volontiyazi bagera kuri miliyoni imwe buri umwe muri we muri umwe nk'uko dufite 180 nibura abonye abantu batatu bazima urumva n'uburyo bwo kuripotinga ibyaha na insidensi buba bworoshye ibyo byadufasha kugabanya ibyaha no kubikumira izi ni public awareness campaigns nakomeje kuvuga ibi byose biradusaba ubufatanye IGPSA muri conclusion ndavuga ko UC volunteers
ari imbaraga ziyongera bagira uruhare runini nyine mu gufasha ibikorwa by'ubukungu n'imibereho myiza y'abaturage ndetse no kurwanya ibyaha. Ibikorwa rero bakora nyine bifasha iterambere ry'abaturage bacu n'imibereho myiza yabo, kandi turanashimira nyine uburyo bafite uwo muco wo gukunda igihugu, gukoresha imbaraga zabo no kwitanga kugira ngo umutekano n'amajyambere arambye bishobore kugerwaho. Minisitiri w'umutekano General Patrick Nyamvumba yasabye urubyiruko rw'abakorerabushake kuburira bagenzi babo bashukwa bakajyanwa mu mitwe igamije guhungabanya umutekano w'u Rwanda. Avuga ko nta munsi n'umwe bazabigeraho kuko igihugu gifite ubushobozi bwo kurinda abaturage bacyo. Yumvikane ko rero ibi byose bitagerwaho urubyiruko rwacu rwo mbaraga z'abizere igihugu cyacu rutagize uruhare, rutanafite wa muco wo gukunda igihugu no kwimakaza indangagaciro z'umuco nyarwanda. Ibi twabisanisha n'ivugo y'Ikinyarwanda igira iti utazi iyaba ntamenya n'aho ajya. Igihugu cyacu cyabohowe n'abanyarwanda biganjemo urubyiruko nkawe. Urwo rubyiruko rwaranzwe n'umuco wo gukunda igihugu, kwitanga bihebuje, ku buryo harimo n'abasize ubuzima kugira ngo tube abo turimo kandi tube tugeze aho turi uyu munsi. Kuba umuntu yakoresha ibiyobyabwenge cyangwa ukabyirinda, kugambanira igihugu, kugira ivangura no kubiba amacakubiri mu zaho byageje igihugu cyacu, kurangwa n'ingengabitekerezo ya Jenoside, gusuzugura, kubeshya, kwiyandarika, guhemuka, kwironda, gutsimbarara ku kibi n'ibindi byinshi bibi nk'ibyo. Urubyiruko rw'abakorerabushake ndetse n'abanyarwanda muri rusange tugomba kugira uruhare mu kunoza imyumvire, imyitwarire n'imikorere by'umunyarwanda bituma dufata iya mbere mu kwicungira no kubungabunga umutekano, tugamije kuzamura imibereho myiza y'abaturarwanda ituganisha ku iterambere rirambye. Nk'uko abambajije babivuze, umutekano ni wo musingi w'iterambere n'imibereho myiza y'abaturage, bituganisha ku cyerekezo cyacu cyihaye, ku cyerekezo igihugu cyacu cyihaye na gahunda ya Leta, yaba iy'imyaka 7 cyangwa n'icyerekezo cya 2025 igamije kuzamura imibereho myiza y'abaturarwanda no kwihutisha iterambere rirambye rigera kuri bose, kandi rishingiye ku bufatanye bw'inzego zinyuranye, haba iza Leta, iz'abikorera ku giti cyabo, imiryango itari iya Leta, sosiyete sivili, amadini n'amatorero ndetse n'abaturage ubwabo. Habamo n'umwanya rero wo gusaba mwebwe urubyiruko rw'abakorerabushake kugira uruhare rugaragara muri iyi gahunda no kuyihutisha. Gucunga umutekano rero ni uguhozaho, urugendo ruracyakomeje. Dufatanye twese gukomeza kwicungira umutekano, dutangire amakuru ku gihe nk'uko numvisemo bivuga, turinde icyahungabanya umutekano tutazasubira inyuma. Ibi nagira ngo mbonereho umwanya no gutora tuvuga ngo birumvikana gucunga umutekano kuko natangiye mbivuga ngo guhozaho. Iyo mwabigizemo uruhare ndetse biba byiza kurusha. Nanabivuze ngo aho tugeze iyo ureba ugereranyije n'ibindi bihugu haba mu karere cyangwa ku isi yose, dufite umutekano uhagije. Hari uruhare rwanyu muzakomeza kugira, hari n'uruhare rw'inzego z'umutekano.
gusa nagira ngo mbonereho yenda n'urundi rugiruko rwa rutari hano kuko hari urubyiruko niba mumaze iminsi mukurikira amakuru uruyoba rukajya mu mitwe ishaka guhungabanya umutekano w'igihugu naboneraho umwanya wo kwamburwa urubyiruko aho rumwe rwose urubireke rutahe kuko ntabwo bizashoboka tumaze kubaka ubushobozi nk'igihugu buhagije dufite inzego z'umutekano twavuga zifite ubushake hari uruhare rwanyu ababigerageza bose imyaka tumaze nta na rimwe numva hari icyo bageraho ibyo rero birabasaba nabo kwibwiriza babireke batahe baze bafatanye n'abandi banyarwanda mu kubaka igihugu cyacu sinasoza ntabibukije ko ibyazwe byose tubikesha ubufatanye n'icyerekezo nyakubahwa perezida wa repubulika yaduhaye ndabasaba gukomeza ubufatanye na polisi y'u rwanda mu bikorwa byo gukumira no kurwanya ibyaha tuzamura imibereho myiza y'abaturarwanda kandi dushyigikira ibikorwa bigamije iterambere uyu munsi dufite imwe mu midugudu itarangwamo icyaha mu turere twose tw'igihugu ibi bijyanye n'icyerekezo cya polisi y'u rwanda dufatanye n'inzego zose bireba kugira ngo iki cyerekezo twihaye tukigereho mu gihugu hose kandi byihuse nsoje mbashimira ubufatanye bwanyu mu gukumira no kurwanya ibyaha mbasaba gukomeza gukorera hamwe kugira ngo tugire igihugu gitekanye kizira icyaha kandi tubigizemo uruhare twese mboneyeho umwanya wo gutangiza ku mugaragaro iri huriro ry'urubyiruko rw'abakoranabushake ugira umunsi mwiza murakoze wa polisi y'u Rwanda CP John Bosco Kabera yavuze ko abakorerabushake mu gukumira no kurwanya ibyaha badakwiye kugira ubwoba mu gihe batanga amakuru ku banyabyaha avuga ko polisi bari hafi mu gihe hagira uzizwa kuba yatanze ayo makuru mu itangiriro rero navuga yuko byaba byiza cyangwa se mu bibi interineti cyangwa se murandasi imaze kuba igice kimwe cy'ubuzima bwacu mu buryo imbuga nkoranyambaga zitangiye kugira uruhare rukomeye cyane mu majyambere cyangwa se muri gahunda y'amajyambere izi mbuga nkoranyambaga rero ziza zashyizeho amahirwe y'itumanaho cyangwa se y'ubusabane bw'abantu kurusha uburyo itangazamakuru rya kera ryakoraga mbere habagaho itangazamakuru ku maradiyo ku mateleviziyo ariko kuvaho habereye iki kintu kijyanye n'itangazamakuru rishingiye kuri za murandasi ndetse n'iry'abantu bagendana n'uburyo abantu bagendana telefoni irimo murandasi bashobora kuba bahanahana amakuru bigaragara ko byagiye bitera imbere ubu buryo rero bituma abantu bahanahana amakuru kandi mu ahantu hatandukanye ariko noneho n'abo ubwabo aho bari hose ariko rero bigaragara ko bigenda bikomera cyane cyane mu gihe bijyanye n'ikoranabuhanga mu itumanaho bigenda birushaho gutera imbere nubwo bitanga amahirwe
kubantu bashinzwe umutekano cyangwa se no gushakisha ubundi buryo butandukanye bashobora kuba bakora akazi. Reka turebe ku isi yose uko mu by'ukuri ibintu bijyanye n'ikorana n'itumanaho cyangwa se n'imbuga nkoranyambaga byifashe. Iyo turebye abantu bakoresha telefoni unique mobile users bageze muri miliyari 5, abakoresha interineti isanzwe bageze muri miliyoni 4, abakoresha social media cyangwa se imbuga nkoranyambaga bageze muri miliyari 3, ariko noneho abari abakoresha telefoni nanone kuri imbuga nkoranyambaga bageze muri miliyari 6. Bigaragaza rero nta porcentage cyangwa se ijanisha rihari mu mijyi 56% ku ijana kuri miliyari zose zirindwi na miliyoni 600 zituye isi, ariko noneho bikerekana n'ibyo bita penetration mu by'ukuri uburyo abantu rigenda rigera hirya no hino no mu byaro aho abantu batuye hirya no hino. Ikindi twareba mu rwego rw'igihugu cyacu u Rwanda, abaturage dufite miliyoni 12 afite ibihumbi 650, biragaragara ko gukoresha interineti bigeze kuri imbuga nkoranyambaga bigeze kuri 17%, ariko noneho iyo bije mu abakoresha telefoni abakoresha telefoni ni miliyoni 9,730,000 bingana 77%. Aha rero dutekereza ko urubyiruko kuko rwo rufite umubare munini w'abaturage batuye u Rwanda aribwo runini. Kuri internet users nk'uko bigaragara aragera muri miliyoni 5 bingana 84%, ariko noneho iyo bije ku mbuga nkoranyambaga abaturage bose bagera muri 620,000. Aba muri rusange akaba ari abakoresha social media, ariko noneho iyo bajyanye aho bafite izo bafite kuri za telefoni cyane cyane nk'urubyiruko bigaragara ko bafite abaturage 580,000. So what is social media cyangwa se imbuga nkoranyambaga ni iki? Imbuga nkoranyambaga social media are computer-mediated technologies that facilitate the creation and sharing of information, ideas, career interests, and other forms of expression via virtual communities and networks. No, we don't want to know what we're going to see. Changwa se kusangira amakuru cyangwa se n'ibitekerezo cyangwa se no kwerekana ibyo dukunze gukora mu buryo dutumanaho dutegeranye cyangwa tutanavugana. Natanga urugero, ushobora gukoresha imbuga nkoranyambaga ukaba ari umuntu uri muri Amerika cyangwa uri muri Australia cyangwa se uri mu Bushinwa cyangwa se no mu Burayi. Bivuze yuko ntabwo kuvugana n'uwo muntu cyangwa se gukorana n'uwo muntu ushaka kuba uri kumwe ngo muvugane kera nk'uko byahoze izi mbuga nkoranyambaga zitaraza. Hari na za site rero cyangwa website. Websites and applications that enable users to create and share content or to participate in social networking. Hari na za site rero zikoresha za application ni uburyo buri gukoreshwa kuri izo site cyangwa za computer kugira ngo abantu bashobore kuba bahana amakuru yaba ayanditse cyangwa se ari ayashyizweho, twatanga urugero nka za Google cyangwa n'ahandi. Akamaro k'izi mbuga nkoranyambaga rero icya mbere ni uko kuzigeraho byoroshye kandi abantu bakazihuriraho ari benshi, cyane cyane abazi gukoresha cyangwa se abazi akamaro ka interineti cyangwa se murandasi. Ikindi ni uko ituma abantu bashyikirana, enhanced connectivity. Abantu rero bashobora gutanga ibitekerezo byabo, nk'iki cyo twavuze yuko it can be used as a voice of reason. Ahantu hari ibintu bitandukanye bitagenda neza byagaragaye yuko ku mbuga nkoranyambaga urubyiruko cyangwa abandi bazikoresha bashobora kuba batanga amakuru kugira ngo ibintu bikosoke cyangwa bavugire n'abatashobora kwivugira. Ariko ikindi kintu gikomeye cyane ni uko gituma habaho nyine abantu
gitonga abanyamakuru cyangwa se akabaho n'uburyo abantu bajijukirwa ibindi bintu bijyanye n'imibereho muri rusange y'abaturage cyangwa se yabo bwite. Bituma rero izi mpamvu nyamagana zatumye abantu bagera kuri ku bintu bitandukanye cyangwa icyo twakwita content, ni ukuvuga amakuru ari kuri za site zitandukanye kugira ngo abantu babarebe, baba bari mu mashuri, baba bakora ubushakashatsi, baba bakora akazi gatandukanye, biraborohera cyane kugira ngo ayo makuru abagereho. Ikindi ni uko gikomeye cyane ni uko imbuga nkoranyambaga zituma abantu bahindura imitekerereze cyangwa se n'imyumvire. Social media can add creativity to our thinking as people can share their views and work with others. Bituma abantu bahindura imyumvire. Mu by'ukuri iyo urebye amakuru ari ku mbuga nkoranyambaga ukareba uburyo akoreshwa, ukareba umusoro abantu ushobora kuyakuramo, birimo guhindura imitekerereze, guhindura imikorere, guhanga udushya, ni imbuga zikomeye cyane rero izi mbuga nkoranyambaga z'uko abantu bashobora kuzikoresha zikabagirira akamaro, zikagirira akamaro ibyo mu byo bakora, ariko noneho cyane cyane zikagirira akamaro mu rwego rwo guteza imbere igihugu. Bituma abantu mu byo bakora buri munsi bakora ibintu badasa n'aho batinye. Urugero niba nshaka gutanga amakuru ndahantu runaka cyangwa se hari ikintu mbonye kucyandika, nacyandika n'amakuru runaka arandeba. Tuvuge mu rwego rw'umutekano ubwo turimo dukoranamo n'urubyiruko rw'abakorerabushake, ashobora gukora ahantu hose agatanga umutekano adafite ubwoba yuko runaka atanzeho amakuru ashobora kuyamubona cyangwa yamenya akoresheje akawunti ye. Batanga rero amakuru nta bwoba cyangwa bagahana ibitekerezo nta bwoba bashobora kuba bafite cyangwa batekereza ko babahaye. Niba uri ufite ubumuga, niba ufite ikindi kibazo, ushobora gutanga amakuru yawe ku mbuga nkoranyambaga nta kuvuga ngo ngewe ibitekerezo byanjye ntibumve cyangwa ntabwo biri kugaragara. Social media can build social connections, improve personal self-efficacy, boost their cognitive ability and self-control. Ibi nabyo bituma izi mbuga nkoranyambaga nanone zituma muri ibintu bituma uburyo imitekerereze n'imikorere yabo ihinduka, bituma abantu bamenya byinshi bagashyikirana, ariko noneho bakagira n'ubumenyi, bakagira n'uburyo bakoresha ayo makuru bashobora kuba bafite cyangwa se n'ubwo bumenyi. Bituma abantu bashyikirana n'imiryango cyangwa n'inshuti cyangwa se n'inzego za leta zirimo n'iz'umutekano nka polisi. Ibyo turi kubabwira ubuhamya kubera yuko ibibazo byinshi turimo dusubiza by'abaturage bijyanye n'abantu batoza ibibazo cyangwa se baduha amakuru ni ingirakamaro cyane mu kubungabunga umutekano, kubera ko abantu benshi ibihumbi hafi 150 birenga bikurikira polisi batanga umutekano n'ibitekerezo, amakuru ku mutekano n'ibitekerezo bitandukanye y'uburyo nk'inzego za polisi zikora cyangwa n'izindi nzego bwite za leta. Ibi rero bituma abantu mu by'ukuri bumva ko batekanye cyangwa se yuko mu by'ukuri amakuru yanajijura abandi. Urugero twatanga ibintu byo gushyikirana, twatanga urugero rwa site cyangwa se social media platform yitwa LinkedIn, aho bavuga yuko ari urugero rwa mbere rw'aho abantu kuri izi mbuga nkoranyambaga bashobora kuba bakorana cyane cyane mu gushaka akazi cyangwa se n'ibindi bintu bakora bumva bibashishikaje. Most social media used platforms mu Rwanda cyangwa se imbuga nkoranyambaga zikoreshwa mu Rwanda cyane cyane twavuga na Facebook. Turatekereza ko urubyiruko rwose ruri kuri Facebook, abatayifite mu by'ukuri turabasaba yuko mwafunguriye akawunti. Twitter nayo irakoreshwa mu Rwanda, mwabonye abantu bashobora kuba bayikoresha imibare yabo, ariko noneho turasaba n'urubyiruko yuko mu by'ukuri abadafite akawunti bazifungura bakajya kuri urubuga nkoranyambaga rukomeye cyane. Urwo bita Instagram rukunze kugaragara amafoto, WhatsApp murayivugira muri wese muyiriho, hanyuma na YouTube ni ingirakamaro cyane kubera ko buri muntu uwo ari wese adashobora kugira channel YouTube akayikora kandi akanimuza ibinyoma muri iki kintu muri igihe cyane cyane izi mbuga nkoranyambaga zikoreshwa mu propaganda, yaba ari kurwanya igihugu muri rusange cyangwa se ariko n'abandi bantu mu by'ukuri bazikoresha neza berekana ibyo igihugu gikora.
namwe rero urubyiruko mufite inshingano zikomeye cyane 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 kuri zimwe mu mbuga nkoranyambaga kuzikurikirana ariko noneho no kuzikoresha mu buryo nabwo igihugu cyacu nk'uko mubizi cyashyize imbere ikoranabuhanga rikomeye cyane ryashyizemo imbaraga nyinshi haba ari ugushyiraho amashuri ajyanye n'igisha ikoranabuhanga cyangwa se n'ibikorwa remezo bijyanye nabyo birumvikana rero ko urubyiruko mutasigara inyuma mukwiye gukoresha Facebook mukareba mugatanga amakuru ku gihugu mukavuga ibikorwa ariko noneho mugahakanya n'ibitari gukoresha Facebook mwabonye abantu ku isi hose ko hafi miliyari 5 ziri kuri Facebook Twitter twabonye ko ari miliyari 5 ni ikintu gikomeye cyane buri umwe muri mwebwe akwiye kugira Twitter kamwe kuko ahangaha muri iki gihe kijyanye na n'intambara zijyanye n'itangazamakuru niho usanga abantu benshi bavuga ibitekerezo byabo byaba biteza imbere gahunda za leta cyangwa se byaba ibizirwanya YouTube nuko nayo nayo isubira kubera ko YouTube nazo nyinshi umuntu agira cyo akagafungura cyane yo agatanga amakuru akashyiraho na buri rwego buri umwe wese afite ubushobozi bwo kuba yabikora yatanga amakuru nyayo ahakanya ibi bivugwa ku gihugu. So how social media is changing the way people commit crimes. Ni gute imbuga nkoranyambaga zirimo kurinda uburyo abantu bari gukora ibyaha. Muri iki kinyejana cya 2021 ibyaha biragaragara ko bikorerwa kure cyane y'amaso y'abo tubona. Cyane cyane kuri imbuga nkoranyambaga cyangwa kuri sosiyete cyangwa kuri internet. Bitandukanye cyane n'uko byakorwaga aho kera habaga amaradiyo n'amateleviziyo gusa izi platform twari tuvuze cyangwa se imbuga nkoranyambaga nka za Twitter, Facebook n'izindi zitari zakabayeho. Imbuga nkoranyambaga rero mu kinyejana mu myaka icumi ishize byatumye imikorere y'ibyaha isa n'aho ihinduye isura aho umuntu akuretinga account cyangwa agashyiraho kuri urwo rubuga akagenda agashyiraho account ye nko kuri Twitter cyangwa se kuri Facebook cyangwa se kuri YouTube akaba ashobora kuba yavuga amagambo cyangwa se yakora ibintu bijyanye n'ibyaha bitandukanye ashobora kuba yafotora cyangwa se yashyiraho amashusho cyangwa videos nazo zirimo mu by'ukuri zirimo zijyanye n'ibyaha akaba yakora icyaha cyangwa se akaba yashishikariza abantu benshi kugira ngo babirebe bijyanye inyuranyije n'amategeko. Ibi rero bigera ku bantu benshi icyarimwe kubera ko abantu benshi mwabonye miliyoni zose ziri ku isi zirimo kugenda zigaragara yuko zikoresha imbuga nkoranyambaga zitandukanye. Ibi byaha cyangwa se ni ibintu bijyanye binyuranyije n'amategeko bigera ku bantu benshi icyarimwe bivuga rero yuko mu kuzikoresha nanone tugomba kuzitondera tukareba ko azikoresha ibyaha tukabavuga cyangwa se tukavuga ku nzego z'umutekano zikabashakisha zikabata muri yombi ariko noneho no kudasukwa kugira ngo dukoreshe imbuga nkoranyambaga mukore ibyaha. Ikindi ni uko kubera uburyo izi mbuga nkoranyambaga amakuru azigeraho akwirakwizwa bituma mu by'ukuri buri muntu ashobora kuba yakwigenzura ariko wenda na polisi cyangwa inzego z'umutekano zikaba zagenzura uburyo abantu bakoresha izi mbuga nkoranyambaga bagamije kugira ngo barebe uburyo ibyaha bikorwa n'ababikora. Lord of social media in policing cyangwa se akamaro ka social media imbuga nkoranyambaga muri policing. Today, public safety is a bit more sophisticated and methods of communication are much faster. Law enforcement tools have evolved from wanted posters to police radio, patrol cars and social networks such as Twitter, Facebook and YouTube. Ahangaha rero kubera iri terambere ryo gukoresha ikoranabuhanga ndetse no gukoresha imbuga nkoranyambaga polisi ubu ntabwo igikoresha amaradiyo gusa cyangwa se imodoka patrol cars ishobora gutanga amakuru y'ibyo ikora ikoresha imbuga nkoranyambaga bayatanga kuri Twitter tuyatanga kuri Facebook tuyatanga kuri YouTube. Urugero nk'izi nkuru n'iyi nkuru ibereye hano n'ibyabaye n'ibyo yabonye kwa minisita na fanda y'igiti basabye urubyiruko
urundi rwiko rutagezanga amakuru barayabona batiriwe bagezanga bakoresha imbuga nkoranyambaga murumva rero ko byoroshye ntabwo ari ukuvuga ngo batuma polisi igende ibashakashake ishobo bari cyangwa se urubyiruko ayo makuru bayabona turi aha ngaha ku buryo bushobora kuba bwakora. Community policing today has also expanded through social networking to locate missing children, alert neighbors and suspicious activity, and even inform the public about crimes committed in the neighborhood. If you choose to move from visiting the front of the police, you will go to community policing. You can go to the community and come back. Why you told the Hijano Hino, who we get out, Arabella Kuga, Guaho, Uman, Sura, Koyabatawa, and Bakaura, and Bogatana Makuru, and Bakafa. Ingero zirahari zagiye zigaragara nyinshi cyangwa se nuko bavuga ibi birimo kubera cyangwa ibibazo birimo kubera mu neighborhood cyangwa mu baturanyi umugore wo gutanga amakuru cyangwa se n'aya principe y'ijisho ry'umuturanyi cyangwa se aho tubunga mu mutekano buri umwe ari ijisho rya mugenzi we. Social media monitoring to make police interventions more effective and swift. Iki ni ikintu gikomeye cyane. Twebwe natangurije nka polisi akawunti ya polisi iyo hari umuturage cyangwa umuntu ari we wese utanze amakuru y'ikibazo kibereye ahantu mu minota iri hasi segonda cyangwa se iri hasi cyane cyangwa izindi segonda agahuza polisi cyangwa agatanga amakuru agahaye polisi icyo gihe polisi ihita yabona interivasiyo cyangwa se ubutabazi bugatanga. Ni ikintu gikomeye cyane urumva rero ko kugira ngo musobanukirwe gukoresha izimbuga nkoranyambaga ku byo zikora n'icyo zimaze kuba ari ikintu cy'ingenzi muri gahunda yo y'iterambere no gukorana kugira ngo tubungabunge umutekano. Ikindi ni ukuzikoresha nk'uburyo cyangwa se nk'imiyoboro cyangwa yo gutanga amakuru nyine yo kuri kode purayime cyangwa se yo gutanga amakuru ajyanye n'ibyaha. If you are a victim, if you encounter any crimes, you can report to the police via social media. Akawunti turaje tuzereke cyane cyane aho dushobora kugera kuri polisi. The role of public in social media and crime prevention. Hari ikindi kintu kijyanye na fake and negative propaganda campaigns. Twari twakivuze aho abantu bagenda bagashaka amazina yayo biyita atari ayo ngaho mu by'ukuri biyita bashobora kuba bamenywaho bakaba bagiye batanga amakuru atari yo haba ari ku mutekano haba ari kuvumura abaturage cyangwa gutera abaturage ubwoba ku buryo biba ikibazo. Social media accounts that have posting content related to tourism and are suspended at some point in time representing principal users who have been exploiting the social media platform for serving their subversive intentions and promoting terrorism in general, e.g. disseminating propaganda. Muri iki kinyejana no muri ibihe turimo turwana cyangwa se inzego z'umutekano ziba zihanganye n'iterabwoba mu by'ukuri hari abantu rero bakoresha akawunti zitandukanye gutanga amakuru atandukanye ari gukangurira abaturage kuba bakora ibikorwa by'iterabwoba biba bikwiriye kuba yakurikiranwa inzego z'umutekano zakurikirana izo akawunti cyangwa se amazina abantu babize kugira ngo mu by'ukuri gutanga amakuru nk'aya cyangwa se na propaganda igamije kuba yakora ibyaha bikurikirana n'abagizemo uruhare bahari. Icyo tubasaba rero ni iki? Icya mbere ni uko tubasaba kugira ngo mukuriyetinge cyangwa se mushyireho social media accounts abatazifite. Abadafite Facebook accounts ni muzikore. Abadafite Twitter accounts ni muzikore. Abadafite Instagram accounts ni muzikore. Icya kabiri ni uko tubasaba yuko mwese mukurikirana Rwanda National Police Account. Nk'uko mubibona hano twayiberetse. Icya kabiri mukurikirana akawunti nanone y'umuvugizi wa polisi, mukurikirana akawunti ya Rwanda Police cyangwa Rwanda National Police ngizi twaziberetse na Instagram yayo. Mwese uko muje hano muramutse mufunguye akawunti niba ari umwaje hano ari 500,000 mugafunga polisi cyangwa se mukayikurikirana duhita tubibona kuri Twitter, kuri Facebook, kuri Instagram. Ibaze rero aho muri kugeza mu bwari bwose bw'igihugu muramutse mutanze amakuru at the same time cyangwa se ku mwanya umwe yaba ari ingirakamaro cyane. Afanye mu gusoza
nagira ngo ngire runo rugiruko yuko social media cyangwa se imbuga nkoranyambaga cyangwa se itangazamakuru muri rusange riramutse rifashwe neza rishobora kugira inyungu cyane zikomeye cyane mu kazi polisi ikora cyangwa se no mu iterambere ry'igihugu, ariko nanone rikoreshejwe nabi ryaba ryateza ikibazo mu kazi dukora cyangwa se no mu iterambere ry'igihugu. Twavuga rero yuko turikoresheje neza tugakora itumanaho rimeze neza kandi ry'ibigomba kugira abaturage akamaro cyangwa se n'inzego z'umutekano akamaro, abantu bashobora kwiteza imbere kugira ngo mu by'ukuri amahirwe atangwa n'izi mbuga nkoranyambaga cyangwa se no kuba abantu banyu imico n'imikorere atagucika. Ikindi ni uko habaho mu by'ukuri itumanaho ryihuse cyane kugira ngo mu by'ukuri inzego z'umutekano zo zatabaye, ariko noneho no kugira ngo tumenyekane aho kugira ngo abantu bagendere ku nyungu. Bane murakoze. Umuhuzabikorwa w'urubyiruko rw'abakorerabushake ku rwego rw'igihugu Murenzi Abdallah yavuze ko mu mwaka wa 2019 uru rubyiruko rwagize uruhare mu kurwanya ibiyobyabwenge, amakimbirane mu miryango, ibibazo bibangamiye imibereho myiza y'abaturage n'ibindi. Yavuze ko banubakiye abaturage uturima tw'igikoni tugera ku 37,811, ubwiherero 1,923, inzu z'abatishoboye 391, ndetse banakora imiganda mu mihanda y'imigenderano ingana na kilometero 71. Urubyiruko rukora ibikorwa bitandukanye. Mu bikorwa bitandukanye dukora, icya mbere tuzi neza yuko umutekano ariyo nkingi ya mwamba iterambere ry'igihugu cyacu. Twiyemeje guhaguruka ngo duhashye icyahungabanya umutekano cyose tunyuze mu nzira yo gukumira icyaha no gutanga amakuru ku nzego z'umutekano kugira ngo hatagire uduca mu gihugu. Dukora ibikorwa bitandukanye birimo gukangurira abantu kurwanya ibiyobyabwenge, gutanga ubutumwa butandukanye bwo kurwanya amakimbirane ndetse n'ibindi byaha bikorwa hirya no hino mu baturage. Ikintu gikomeye cyane mu gihangayikije igihugu cyacu ni ibirebana n'ibikorwa bitandukanye cyangwa n'ibibazo bibangamiye iterambere ry'abaturage, harimo ikibazo cy'imirire mibi, harimo ikibazo cy'umwanda hirya no hino. Uru rubyiruko rero twiyemeje yuko ibyo bikorwa bisaba ubukangurambaga ndetse n'ibikorwa by'amaboko twese dushyiramo imbaraga zacu, nta kiguzi na kimwe dutegereje uretse kubona umuryango nyarwanda utekanye kandi uteye imbere. Muri uyu mwaka ushize uru rubyiruko rwubatse imirima y'igikoni igera ku 137,818. Twubatse ubwiherero bugera ku 1,923. Twubaka amazu y'abatishoboye agera kuri 391, kandi dufatanya n'Abanyarwanda mu miganda no mu bikorwa bitunganya imihanda, aho twakoze kilometero zigera kuri 71 muri mihanda migenderano. Tugira umuganda wihariye uba wa gatandatu wa kabiri w'ukwezi, aho niho dukora ibikorwa by'amaboko. Yakuba minisita, ibyo bikorwa dukora tubikora mu nyungu z'igihugu ndetse no kugira ngo dushishikarize urundi rubyiruko kumva yuko nta wundi uzazamura iki gihugu uretse twebwe ubwacu. Turagira ngo rero dufate uyu mwanya dushimire ubuyobozi bukuru bwa polisi y'igihugu cyacu budufasha muri izi gahunda zose, kuko mu bikorwa byose dukora tuba turi kumwe n'inzego za polisi, tuba turi kumwe n'inzego z'igihugu z'umutekano, ingabo,
ariko by'umwihariko dushima cyane ubuyobozi bukuru bw'igihugu cyacu uko iyi kongere ibaye ku nshuro ya kane ariko uyu mwaka ni umwaka w'umwihariko mu myaka yashize twagiraga kongere yahuzaga ba coordinators b'uturere ndetse n'imirenge kuri iyi nshuro twabashije kuzanamo cyangwa tubashije kuba turi kumwe n'abagize komite nyobozi ndetse n'aba coordinators b'utugari ikitunejeje gikomeye kandi ni ukuba duhuriye mu nyubako nziza nk'iyi ngiyi inyubako y'icyerekezo igaragaza aho u Rwanda rugeze ibi ni ibitubwira ngo natwe dukwiriye kuba dufite imitekerereze n'imikorere biri ku rwego rw'aho u Rwanda rugeze ntabwo nshidikanya yuko imyanzuro ifatirwa muri iyi nama ndetse n'ingamba zifatirwa muri iyi kongere bitewe n'icyubahiro n'agaciro twahawe nyakubahwa minisita turabizeza yuko tuzakomeza kuba umusemburo w'impinduka nziza muri iki gihugu kandi nta na rimwe tuzemerera uwahungabanya iby'igihugu kimaze kugeraho turajya ngo tubahe ubutumwa mutugereza umutoza wacu mukuru nyakubahwa perezida wa repubulika intore zose zirashima ibyo u Rwanda tumaze kugeraho kandi turamuha igihango yuko tutazigera na rimwe dutezuka cyangwa ngo dutetereze icyerekezo atuganishamo turizera neza yuko hari umunsi kandi tuzagira nawe tukagira impanuro ze kuko impanuro ze zitwongerera imbaraga mu rukundo dukunda iki gihugu ariko no mu bwitange duhorana umunsi ku munsi mu gusoza najya ngo nongere mbashimire nyakubahwa minisita nongere nshimire inzego nkuru z'igihugu cyacu nshimire polisi y'igihugu cyacu nshimire minisiteri y'ubutegetsi bw'igihugu tubana umunsi ku munsi ndetse n'abafatanyabikorwa batandukanye twongera kubabwira ngo tuzagira umwaka mwiza w'ibihumbi bibiri na makumyabiri umwaka wo gutera imbere mu mutekano ndetse n'ubusugire bw'igihugu cyacu murakoze urubyiruko rwagize uruhare runini mu bikorwa byahinduye ubuzima bw'abaturage umuyobozi wa polisi y'u Rwanda Inspector General of Police Dan Munyuza yavuze ko umubare wabo ukiri muke kuri ubu babarirwa mu 380,000 ku buryo hari intego yo kongera uyu mubare umwaka wa 2020 ukazarangira bageze nibura kuri miliyoni nagira ngo mbahe ikaze muri iri huriro ry'urubyiruko rw'abakorerabushake ihuriro twongeye kugera ku nshuro ya kane iri huriro rifite insanganyamatsiko igira iti tunoze ubufatanye gukumira ibyaha nagira ngo nshimire buri umwe wese witabiriye ihuriro ndetse n'abagize uruhare bose kugira ngo uyu munsi w'iki gikorwa utegurwe neza ndashimira abafatanyabikorwa bakomeza gufatanya na polisi y'igihugu muri uru rwego ba bisi volontiyazi na komite polisingi kugira ngo uru rwego rushobore kugera kuri byinshi bigamije kubungabunga no guteza imbere umutekano w'igihugu cyacu abafatanyabikorwa twese hano turabazi dukorana ya hafi na Minaloc n'inzego za Minaloc na UNDP idutera inkunga urwego rwa National Child Development Program
bashinzwe ICDs aho turakorana terimunga ndetse no muri igikorwa Rwanda Revenue Authority nayo yateye inkunga nagira ngo dufatanye nabo tubashimire. Nuko Minisitiri w'Umutekano mu 2015 nibwo habayeho kugirana amasezerano n'urwego rwa Youth Volunteers and Community Policing, amasezerano yarimo ibikorwa bijyanye no gukumira no kurwanya ibyaha, gutangira amakuru ku gihe icyo ari cyo cyose cyahungabanya umutekano w'igihugu, gushyira mu bikorwa gahunda za leta cyane cyane gahunda zigendanye na human security smuggling cyangwa bamwe bakunze kwita magendu, cyane cyane amakuru yagiye atangwa n'abagize urwego rwa Youth Volunteers and Community Policing batuye mu turere duhuje imbibi n'ibindi bihugu duturanye. Ayo makuru yarafashije kandi ubona ikibazo cya magendu kigenda kigabanuka, tukaba dufite intego yo kukirwanya nacyo kubera ko gihungabanya ubukungu bw'igihugu cyacu. Harimo kurwanya ruswa. Ruswa na none ishobora kugwa ubukungu bw'igihugu cyacu. Na none aba bagenzi bacu bagize urwego rwa Youth Volunteers and Community Policing babizemo hari ugaragara gutanga amakuru aho bakeka ruswa cyangwa ruswa yagaragaye cyangwa se abayigizemo uruhare bagafatwa, nabyo nagira ngo bibashimire byageze ku musaruro ushimishije. Ariko uzagira abanyarwanda benshi bishoboka
Umunyamabanga mukuru w'urubyiruko rw'abakorera bushake mu gukumira no kurwanya ibyaha yavuze ko hari icyizere cy'uko intego ya polisi izagerwaho. Ibi ngo byemeza ahereye ku ngamba n'ubundi bafite z'uko umukorera bushake umwe akora ubukangurambaga butuma yinjiza abandi babiri bashya mu cyo bise X+2. Mu biganiro bitandukanye twabonye ibiganiro bigera kuri bitandatu, tukaba twakuyemo imyanzuro 2020 hateranye ihuriro ry'urubyiruko rw'abakorerabushake mu gukumira ibyaha mu cyumba cy'ibiganiro mberabyombi cya Intare Conference Arena. Nyuma y'ibiganiro n'impanuro byatanzwe n'abayobozi batandukanye, hafashwe imyanzuro ikurikira. Umwanzuro wa mbere ni ugukomeza gushyira mu bikorwa ingamba zo gukumira ibyaha mu buryo bunoze ku bufatanye n'izindi nzego zishinzwe umutekano. Umwanzuro wa kabiri ni ugukomeza kwamagana ku mugaragaro abasebya igihugu cyacu hifashishijwe ikoranabuhanga n'imbuga nkoranyambaga. Tukomeza kandi kwifashisha ubutumwa buvuga ibyiza u Rwanda rwagezeho mu iterambere n'imibereho myiza y'abaturarwanda. Ubu ni ukuvuga mu gukoresha amakuru meza avuguruza ibinyoma biba bitangazwa ku mbuga nkoranyambaga. Umwanzuro wa gatatu ni ugusukura itorero ry'urubyiruko rw'abakorerabushake, hakongerwa ubumenyi butandukanye bubafasha gushyira mu bikorwa inshingano zabo. Umwanzuro wa kane
no gushyiraho gahunda ihoraho y'ibiganiro muri za kaminuza z'u Rwanda bigamije gusobanurira urubyiruko rw'abanyeshuri gahunda za leta kwicungira umutekano no gukumira ibyaha. Umwanzuro wa gatanu ni ukongera umubare w'urubyiruko rw'abakorerabushake bakava ku 380,000 bisaga bakagera kuri 1,000,000 byibuze mu mpera z'uyu mwaka wa 2020, ariko ari nako banafashwa kongera ibikorwa biteza imbere igihugu. Umwanzuro wa gatandatu ni ukubakira ibikorwa by'ubukorerabushake ku ndangagaciro z'umuco nyarwanda no ku buzima buhamya intego. Umwanzuro wa karindwi ni ugukangurira abasoreshwa bose akamaro gukosora no gukangurira abasora bose kuko ni ryo jambo risigaye rikoreshwa no gukangurira abasora bose akamaro k'imisoro n'ingaruka zo kunyereza imisoro mu iterambere ry'igihugu cyacu, ndetse tugakomeza no kugira uruhare mu kurwanya abanyereza imisoro. Umwanzuro wa munani ni ugukomeza gufatanya n'izindi nzego zose bireba gukumira no guca burundu igwingira ry'abana bato mu muryango nyarwanda binyuze muri gahunda za ECDs. Mukoze kongeraho inyuguti ya D muratubabarira ni mudasobwa ibeshye nyakubahwa minisita iyi niyo myanzuro umunani twafashe mu biganiro bitandukanye twagize, ariko iyi myanzuro ikaba yuzuzwa n'ubutumwa bwatugeneye, ndetse niba hari n'icyaba kibagiranye ubwo abo turi kumwe twari kumwe muri ibi biganiro niba hari icyongerwaho twabyakira, ahasigaye iyi myanzuro ikazavamo ibikorwa ngira. Murakoze nyakubahwa minisita. Insanganyamatsiko y'uyu mwaka iragira iti tunoze ubufatanye mu gukumira ibyaha. Urubyiruko banyakubahwa abayobozi batandukanye, rubyiruko, intore mwese muteraniye hano, nagira ngo mbasuhuze mwiriwe neza. Nagira ngo mumfashe tubanze dushimire Polisi y'u Rwanda yateguye ihuriro ry'urubyiruko rw'abakorerabushake mu gukumira ibyaha. Insanganyamatsiko igira iti tunoze ubufatanye mu gukumira ibyaha. Nk'intore kandi ndabasaba ko mumfasha tugashimira Nyakubahwa Perezida wa Repubulika Paul Kagame uruhare rufatika akomeje kugaragaza mu guteza imbere urubyiruko kuko ari rwo mbaraga z'igihugu. Ndabashimira rero namwe nk'urubyiruko uruhare rukomeje kugira kubaka igihugu cyacu mu nzego zitandukanye ziganisha igihugu ku iterambere, mu bikorwa byazo biganisha igihugu mu iterambere, n'uruhare rwanyu rw'iri huriro by'umwihariko mu guhangana
no guhungabanya no guhangana no gukumira icyahungabanya umutekano w'abanyarwanda. Nk'uko mubizi, umubare munini w'abatuye isi ni urubyiruko. Umubare munini w'abatuye Afurika ni urubyiruko. Igihugu cyacu nacyo, nabyo murabizi, gituwe ahanini n'urubyiruko ku rugero nibura rwa 60%. Ngo 60% y'Abanyarwanda ni urubyiruko. Izo rero ni imbaraga zikomeye. Kuba rero urubyiruko rugize umubare munini w'Abanyarwanda, rufite imbaraga zo gukora, ariko cyane cyane kuri urwo rubyiruko dufite, mwe mufite ubushake, munashyigikiwe mu rwego rwa politiki, bivuze ko nta kintu na kimwe cyabuze iki gihugu cyacu kwihuta mu iterambere, kandi urubyiruko rubigizemo uruhare. Uwashaka kwivuga neza yavuga ko urubyiruko ni nka diyama. Ibihugu byinshi bigira kubera ko bifite umutungo kamere, hari ibikizwa na peteroli, hari ibikizwa n'amabuye y'agaciro, hari ibyishimira ko bifite ubwo butunzi bwa diyama, ariko mu Rwanda twishimira ko dufite urubyiruko rusobanutse. Murabizi ko mu nkingi zikomeye z'iterambere ry'igihugu cyacu, kubaka umunyarwanda ushoboye, kugira urubyiruko rushoboye, rushoboye mu bumenyi, rushoboye mu bushobozi, ariko rushoboye no mu bushake, ni umusingi ukomeye wo kugera ku mpinduka twifuza, ariko no kubaka umunyarwanda ushoboye w'ipfundo ry'iterambere ry'igihugu cyacu. Niyo mpamvu rero urwo rubyiruko, ubukire bwacu, iyo diyama yacu, tugomba kurwubaka, ariko biriya amahire ntabwo ari ukurwubaka gusa urubyiruko rutabigizemo uruhare, urubyiruko ubwarwo rugomba kugira uruhare mu kugira ngo izo mbaraga z'igihugu zubaka zikomeze zitange umusaruro. Ni nka ya diyama, iyo imeze neza ikaba nyinshi nta kabuza ikiza ba nyirayo. Natwe rero ubwo dufite urubyiruko rwinshi tudashidikanya ko rumeze neza, ahasigaye ni uko izo mbaraga zombi zihuzwa, ubwo bwinshi n'uwo musaruro n'ubwo bwiza bikabyarira inyungu u Rwanda. Umunsi tuzahuza ubwinshi bwacu n'ubwenge bwacu bukajyamo, n'imikorere isobanutse ikajyamo, n'umutima ukunda igihugu bikajyamo, iterambere ry'igihugu ntakizarifungisha feri. Nkaba rero nagira ngo nsabe iri huriro rifite imbaraga kugira ngo twongere icyo kibatsi mu kubaka iri huriro, ariko no kuryubakira ubushake no kugira ngo rikomeze kugira uruhare mu iterambere ryacu. Kugira ngo rero mukomeze kuba umusemburo w'impinduka nziza mu mibereho n'iterambere ry'igihugu, hari indangagaciro mukwiye kwimakaza, hari umuco wo gukunda igihugu bikagaragarira mu bikorwa. Gukunda igihugu ntabwo ari amagambo, ni ibikorwa. Nubwo no mu magambo tutabiceceka, ariko ntabwo twarangiriza umuntu wo gukunda igihugu mu magambo cyangwa mu bivugo cyangwa mu ndirimbo, igomba no kujya mu bikorwa. Nta gutegereza cyangwa kumva ko hari ugomba gukora ibyo tutakoze cyangwa ibyo mutakoze mu rugero. Kandi murabizi baca umugani mu Kinyarwanda ngo wakwimuhana ubwo rero niyo mpamvu
kugwana nabo bitegereza ko kaza kwihise na bitegereza ko imvura ihita ahubwo twese umuntu umwe tugahaguruka tugakora ibyo tugomba gukora kugira ngo dutere imbere mufite amahirwe menshi yo kubyaza umusaruro amahirwe mufite nimuyakoreshe mwihangire imirimo mukore cyane mwiteze imbere ariko mukore n'igihugu harimo no muri izi nshingano zihuriwe ndanashimira n'ubuyobozi bwayo ku nzego ibyiciro bitandukanye bugaragaza ubushake n'ubushobozi bwo gukorana n'inzego zitandukanye z'igihugu kugira ngo intego zayo ibyo twifuza bishobore kugerwaho nk'urubyiruko kandi mukwiye gukomeza gusigasira indangagaciro z'umuco nyarwanda murazizi kwiyubaha kutiroha mu bikorwa bigayitse byaba iby'ubugomanzi uburaya ibiyobyabwenge n'ibindi ndetse mukanirinda icyabi bashoramo cyose ariko indangagaciro ikomeye nk'urubyiruko twe guharanira ni indangagaciro yo kurinda ibyazo byagezweho nakunze ko no mu myanzuro yanyu mwagarutse kubiganisha kuri iyo ngingo gukomera ku byagezweho kurinda igihugu gukima umwanzi washaka kugitokoza izo ndangagaciro zose zizababera muri n'ikibatsi cyo kwihutisha gahunda ya guverinoma y'imyaka irindwi ndetse n'icyerekezo 2025 navuga ko ari icyaha abakishyira abagitangiza ubu igihe kizaba gisozwa kizambwira ngo bazaba babyina bavamo icyerekezo 2025 ni icyerekezo cy'urupfu ikindi ni ukubaka igihugu cyacu cyane dushyira imbaraga imbuga nkoranyambaga media mu kugira ngo igihugu cyubake cyane cyane duteza imbere ibyiza twagezeho turwanya abasebya igihugu cyacu Rwanda Youth Volunteering ni ihuriro ry'urubyiruko rufite ubushake mu kubaka igihugu cyane cyane dushingira mu gukomeza ibyagezweho mu gihugu cyacu twakesheje abayobozi bacu b'u Rwanda bakiri urubyiruko turavuga ngo reka natwe tuzane imbaraga mu kubisigasira tubyubake bigumeho ndetse tuzabirage n'abaza gukomokaho iyi nama y'uyu munsi kuri wowe yagufashije
iyi nama y'uyu munsi yongeye cyane cyane kunsubizamo imbaraga cyane cyane ku ntego z'ibinyabuzima igiprs ya kabiri cyane cyane hari ingamba zagezweho niyo gufasha urubyiruko kureba ibyo tumaze kugeraho no kongera kwiyubaka kugira ngo muri 2025 dutekereze hakiri kare icyo twakora dushingiye ku misingi byamaze kuba ok murakoze cyane welcome thank you very much gahunda y'uyu munsi ni inama yabere ya Rwanda Youth Volunteers in Community Policing Congress ifishyo ya kera kane turi kumwe n'umugabo wa Ntore Katibye naye maze ari byinshi kuri na kujyanye n'inama yabere ya amazina yawe urakoze nitwa Ndarutse Jean de Dieu ndakoze isoni twari mu karere ka Rwanda kuri Rwanda inama ku buryo wayibonye gutera cyambere mu kuri iyi nama nayibonye yashyize cyane akora mu buryo nawe zimwe mu ndangagaciro na kirezo z'umuco nyarwanda kongeye kwibutswa ukunda igihugu cyane by'umwihariko ariko ikindi cyashimishije by'umwihariko nahasanze umuhanzi umuhanzi ushimije twese yakebuye yaduhagurukije twese stage irashyuha umuhanzi rero namenye kwitwa Samora Mashe mu by'ukuri nashimishije cyane kandi indirimbo ze zirimo gutunga kandi twanezewe mu by'ukuri nanjye nabonye abantu bari bishimye cyane kuririmba byagenze neza reka tugaruke mu myanzuro yafatiwe muri iyi nama yabereye hano uyu munsi nihe murakoze mu by'ukuri hafashwe imyanzuro igeze kuri 7 ariko umwanzuro nibukamo icya mbere gukangurira abasora gusora kandi bagasorera ku gihe undi mwanzuro wafashwe ni ISID kugana ari amashuri by'umwihariko cyane cyane tugashishikariza ababyeyi kujyana abana muri ISID kugira ngo imirire yabo imikurire yabo igende neza muri rusange undi mwanzuro kandi nanone nahabonye mu by'ukuri muri rusange no gutangira amakuru ku gihe dukumira icyaha kitaraba muri ku rero imyanzuro hafi yose nayifashe mu rusange imyanzuro ni 8 ntabwo ari 7 ariko urakoze cyane n'ibyo ngibyo birahagije yes kuko kuri channel Max TV turacyari hano gahunda zo mu byinshi mu by'ukuri kuba kurikiranye inama yabereye hano uyu munsi nuko nguko gahunda zagenze neza mu by'ukuri zagenze neza kuva gutangira kugeza ku musozo kandi murakoze cyane inama yo muri gukurikirana Afrimax TV murakoze cyane mukomeze gukurikirana kuko gahunda zacu ni nyinshi cyane kandi tuzakomeza kuzibagezaho buri munsi buri gihe buri kanya and even right now ntabwo turimo neza Atri fanya zungu ya jitungu imu sana.